Umusaraba niwo bendera ryacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo, niwo utuneshereza. Nabonaga abantu bikoreye, nkabona abakomeye barikoreye, nkabona aboroheje barikoreye, abakuru abatoya barikoreye, abasenga cyane n'abasenga gahoro barikoreye, yewe n'abatazi Imana barikoreye. Mbaze ngo ni ukubera iki Imana bari abantu bikoreye? Ijwi ry'Imana mbwa ngo abantu bikoreye imitwaro, kandi bikoreye imitwaro ibavuna. Iyo mitwaro irabaremereye, iyo mitwaro irabaruhije, iyo mitwaro irabavuna cyane, kandi aho wari kubarengera iyo mitwaro irabavuna cyane. Ngiye kumva numva ijwi irambwira ngo kandi abantu benshi imitwaro bikoreye bayisanzemo, si uko babihisemo. Imana tugeneze, Imana turengere, ariko mu ijuru, haleluya, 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 hari Imana iteguye gutura abantu bayo imitwaro, hari Imana iteguye gutura abantu imitwaro. Abantu bamwe na bamwe bagenda bifubitse gutya, bose kontrebo, ubwo bagendaga bifubitse gutya. Imana tujye neza, nkabaze ngo mbese Imana yanjye, kuki abantu bagenda bifubitse? Imana tujye neza, Imana turengere, kandi nkabona izuba riva, kandi nkabona abahise bagenda bahita umushyitsi. Ndabwirwa ngo nukatwe nagiye kubona nkabona abantu baritwikire gutya, reboze kotrebo. Nagiye kubona nkabona abantu reboze ko, nabonaga abantu bagenda, nabonaga abantu bagenda, bamwe bakazamuka abandi bakamanuka, reboze kotrebo. Benshi bagenda, hari ibitonyanga biri kubagwaho, hari ibitonyanga biri kubagwaho, reboze kotrebo. Ndabwi kandi nkareba nkabona ni ku zuba, nkabona ni ku zuba, nkabona ni ku zuba. Ijwi rirambwira ngo abantu benshi bari kugenda banyagirwa, bari kugenda banyagirwa, ngo kandi imvura iri kubanyagira ntabwo ari nk'isanzwe abantu babona, ahubwo ngo ni imvura y'ibigeragezo, ni imvura y'ibigeragezo bikoreye. Ariko nagiye kubona mbona umuntu abahereje umutaka. Ndabwirwa ngo hari abantu Imana ije kugamisha, hari abantu Imana irengeye, hari abantu Imana irengeye, reboze kotebo. Ndabwirwa ngo hari abantu Imana irengeye, hari abantu Imana irengeye, reboze kotebo. Kandi iyo mvura yanyagiraga abantu, ubwo yanyagiraga abantu kandi ikabanyagira izuba riva, ndabwirwa ngo ntabwo ari imvura iyi ngiyi dusanzwe tubona. Ndabwirwa ngo ni imvura y'ibigeragezo, ni imvura y'ibibazo. Imana irambwira ngo nagiye kubona mbona ikiziriko, mbona abantu baragenda ariko bakagenda bafite ikiziriko, nkabona abantu baraboshye iki kiziriko, iki giti kigereranye n'inkomangiro ishimangiro. Noneho nkabona iki gikapu rero, ntabwo iki kiziriko niba kireshya na metero, iki gikapu nkigiranye n'umuntu. Uko Imana yabinyerekaga, uyu muntu ntabwo yatera intambwe hasumba aho iki kiziriko kireshya, ntabwo yagera areshya ahatandukanye n'iki kiziriko. Mbese aho ikiziriko kigarukira ni naho abashe kugarukira. Bitewe n'iki? Kuko hari ikiziriko. Imana tujye neza, hari ikiziriko cyaboshye abantu. Nabonaga abantu bafite ikiziriko, nabonaga abantu bafite ibiziriko, hari iminyururu ibaboshye, hari iminyururu ibaboshye. Imana tujye neza, Imana turengere. Nabonaga hari abakobwa baboshye. Imana turengere. Imana ikavugana nabo, ikavugana nabo, ariko basenga bakabona yaginduka. Nta kindi, ni ukubera ikiziriko kibaboshye. Nkabona abasore benshi bafite ikiziriko, nkabona abagore benshi, nkabona abagabo benshi, ikiziriko kirababoshye. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turengere. Kubera ibigeragezo bitinze ku bantu, kandi ibyo bigeragezo benshi byabambuye ijambo. Wari uzi ko ikigeragezo kikwambura ijambo? Ikigeragezo kikwambura ijambo, ukagenda wunamye aho wagenda guhagaze. Ikigeragezo kijya cyambura umuntu ijambo. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabare. Haleluya, haleluya, Imana tujye neza. Ariko Imana tujye neza, Imana turengere, ngo uyu munsi hano ndakubohora muvane iminyururu. Imana tujye neza, Imana turengere. Imana yambwiye ngo Igitare cy'Imana, reka nguhungireho, kubw'imbabazi zawe. Kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Ari mu duteze amatwi muri kano kanya, n'uyu nguyu ni Kavuzanduru, niwe tugiye kubana nawe muri kano kanya. Reka mbabwire ngo mwicare twumve ubutumwa bwiza, twumve icyo Imana ishyize ku mutima we. Senga Imana ukomeze, ubundi ukumva kuyobora. Ni karibu. Mana, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, Imana nziza, Imana neza, Imana amahoro, Imana mva gusenga, urera bana natwe kubw'ijambo rya, ni mu izina rya Yesu mbisabye, amen. Amen. Bene data, nshuti bakundwa, nshuti z'umusaraba, ndabaramukije. Nongeye kuvuga ngo Uwiteka akomeze kubishimira kandi abagire neza muri byose. Reka rero dusome ijambo ry'Uwiteka Imana dusanga mu Byakozwe n'Intumwa, ibice ni 15, turasoma umurongo wa 10. Haravuga ngo: "Nuko ni iki gitumye mugerageza?" Ndakasubiremo. "Nuko ni iki gitumye mugerageza Imana kwikoreza abigishwa imitwaro ba sogokuruza batashoboye kwikorera?" Ndetse natwe ni uko. Imana tugire neza, Imana mu ijuru ibane natwe. Reka rero turirimbe umuririmbyi w'ibitero bingahe? Umuririmbyi wa 91 mu ndirimbo zo gushimisha Imana, 91. Kuririmba ni byiza. Iyo uririmbye, burya ngo iyo uririmbye uba usenze kabiri. 91 mu ndirimbo zo gushimisha. Hayi gitare cy'Imana, reka nguhungireho, kubw'imbabazi zawe. Kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Amazina, maraso byo mu rubavu rwawe binyiza uburyo bwombi urubanza rw'ibyaha n'imbaraga mbi zabyo, bye kuzansinda ukundi. Imana imwijije ishimwe, Imana imwijije ihimbazwe, Imana tugiye neza. Haleluya. Ngo nta kintu nzanye mu ntoki cyabasha kuncungura, nizeye umusaraba, nizeye Umucunguzi. Haleluya, haleluya. Amen. Umuririmbyi niwe wajya uririmba ngo umusaraba niwo bendera ryacu twabakijijwe, twemeye n'isoni zaho, niwo tuneshereza. Here boze kota, boze kota, here boze kose, zere boze boze kota. Twebwe abakijijwe twemeye n'isoni zawo, niwo tuneshereza. Rede voze kota rebo, rede voze konseri. Here boze kontrele bobo zenemo debo te konsi kontrele bobo n'Imana. Here devoze konsi n'Uwiteka Imana zene boze kontre n'Imana idahinduka. Here reboze ko uko arereje n'umunsi niko ari. Rere nimaze ko nkunda bankunda, kandi abashaka intege bazambona. Rere boze konse kontrele bobo ze konse kote. Uwiteka araje, ze konse kote. Uwiteka araje, kandi ngo azanywe no guhemba ndetse no guhana. Reboze kotebo ngo arahirwa abamesera ibishura byabo mu maraso umwana intama w'Imana. Rero abo nibo bazarya ku giti cy'ubugingo, ndetse nibo bazinjira muri rwa rurembo. Redevoze konsekota rereboze konsekoterebo. Ariko bubashye Uwiteka Imana, ngo ni ukuri Uwiteka aje kubereka zereboze kotebo, ngo azanywe no kubohora, azanywe no kubohora zerebo. N'Uwiteka araje kandi ntabwo atinze, ni Imana y'amahoro. Amen. Ijambo ry'Uwiteka Imana ryatubwiye ngo ni kuki abantu bikoreza abandi imitwaro? Kuki mwikoreza abandi bantu imitwaro namwe mutabasha kwikorera? Kuki mwikoreza abandi imitwaro namwe mutabasha kwikorera? Niko Imana ibaza abantu, niko Imana ibaza abantu, iburyo, ibumoso, imbere n'inyuma, mu migabane yose y'isi. Kuki abantu bikoreza abandi imitwaro nabo batabasha kwikorera, kandi iyo mitwaro bakaba batabasha kwikorera? Imana tugeneze, Imana turengere. Imana ishimwe ko Imana izi ko hari abantu bikora imitwaro, kandi iyo mitwaro bakaba bayikoreye batarabigizemo uruhare, iyo mitwaro bakaba bayikoreye atari ku bushake bwabo, iyo mitwaro bakaba bayikoreye atari uko babihisemo, ari uko babonye bibagwirira. Harimo abantu bikoreye imitwaro, imitwaro y'ibibazo, imitwaro y'uburwayi, imitwaro y'uruvugo, imitwaro y'igisuzuguriro, imitwaro y'icyangiro, imitwaro y'amadeni, imitwaro abantu benshi bagendana. Kandi iyo mitwaro abantu bikoreye, Imana ikaba yabonye ko nubwo bayikoreye benshi, ntabwo aribo bizaniye iyo mitwaro, babyibonyemo, babyisanzemo. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana ngije turwane, Imana dutabara. Nibwo nagiye kubona aya ni amabuye. Nagiye kubona mbona gutya, mbibona gutya, mbona abantu barikoreye. Nabonaga abantu bikoreye, nkabona abantu barikoreye, nabonaga abantu bikoreye, nkabona abakomeye barikoreye, nkabona aboroheje barikoreye, abakuru abatoya barikoreye, abasenga cyane n'abasenga gahoro barikoreye, yewe n'abatazi Imana barikoreye. Mbaze ngo ni ukubera iki Imana bari abantu bikoreye? Ijwi ry'Imana mbwa ngo abantu bikoreye imitwaro, kandi bikora imitwaro ibavuna, iyo mitwaro irabaremereye, iyo mitwaro irabaruhije, iyo mitwaro irabavuna cyane, kandi nawe wari wo kubarengera, iyo mitwaro irabavuna cyane. Ngiye kumva numva ijwi irambwira ngo kandi abantu benshi imitwaro bikoreye bayisanzemo, si uko babihisemo. Imana tujye neza, Imana turengere. Ariko mu ijuru, haleluya, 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 hari Imana iteguye gutura abantu bayo imitwaro, hari Imana iteguye gutura abantu imitwaro. Imana tujye neza, Imana tujye neza. Hari imitwaro y'amagambo, Imana igukiza imitwaro, Imana igukuraho imitwaro ugendana. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabara. Ubwo nabonaga, Imana tujye neza, abantu bikoreye imitwaro, nabonaga bavunika cyane. Haleluya, Imana tujye neza. Imitwaro ikabavuna, ikabaremerera, bakabana nayo, bakayizengurukana ahantu hose, kandi basenga Imana. Benshi baravuga nyine Uwiteka Imana. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana mwijuru turwane, Imana dutabara. Ijambo ryatubwiye ngo kuki abantu bikoreza abandi imitwaro kandi nabo batabasha kuyikorera? Uzi imitwaro abantu bikoreje abandi? Uzi imitwaro abantu bikoreye? Imana tujye neza, Imana turengere. Ugasanga umuntu yikoreye umutwaro w'amagambo, yikoreye umutwaro w'uruvugo, abantu bagahuza inama yo kumusebya, bagahuza inama bakamusebya, bagahuza inama bakamusebya. Ndetse iyo abantu benshi baruze ku kintu kimwe bakakikuvugaho, iyo wirebye usanga uri gusa nacyo. Imana tujye neza. Noneho iyo sura urwo rugo ukarugendana, none uri muri ibyo bihe, niyo ugerageje kwisobanura ntabwo ijwi ryabo ryumvikana, usibye iyaguhamagaye, usibye iyakuremye yamanuka ikagusobanura. Nawe nta mwana w'umuntu wagusobanura. Imana ishimwe, ariko hari Imana ije gusobanura abantu bayo. Mwabona abantu bikora imitwaro, harimo abantu bikora imitwaro za karande, iyo mitwaro bakayigendana, iyo mitwaro bakabana nayo, mbese bakayigendana kandi batazi uburyo yabajeho. Imana tujye neza. Ko bayikoreye si uko babisemo. Imitwaro abantu bikoreye benshi si uko babisemo, babyisanzemo. Iyo mitwaro umuntu akayikorera, akawuzamukana umusozi, akawumanukana undi, iyo mitwaro bakayigendana. Ariko ijambo riramubwira ngo harimo aje gukuraho abantu imitwaro. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabara. Hari imitwaro abantu bikorejwe n'abandi, hari n'iyo abantu bikorejwe na Satani. Imana tujye neza. Ugasanga umuntu arize, abonye diporome iriho amanota meza, yarangiza akamara imyaka 5, akamara 10, atarabona n'amafaranga igiceri cy'100 giturutse kuri iyo diporome yaruhiye yigiye. Nta kindi cyabiteye, ni uko Satani yakwikoreje umutwaro. Ariko ijambo ry'Uwiteka Imana yambwiye ngo Imana ije gutura abantu ibaye imitwaro, ije gukura abantu imitwaro. Imana mwijishime cyane, Imana turengere, Imana tujye neza, Imana turwane, Imana dutabare, Imana tujye neza, Imana dukize. Murabona iki ni ikiziriko, iki ni ikiziriko, iki ni ikiziriko kiboshye mu nyabutatu. Iki kiziriko rero nagiye kubona mbona ikiziriko, mbona abantu baragenda ariko bakagenda bafite ikiziriko, nkabona abantu baraboshye. Ikiziriko nacyo waba umutwaro. Nkabona abantu baraboshye. Ubwo nabonaga abantu baboshye, noneho murabona iki ngiki, iki ni igikapu rebose konta, iki ni igikapu. Imana tujye neza, Imana mwijibane natwe. Iki ni igikapu. None nagiye kubona mbona iki kiziriko. Imana tujye neza. Iki ni igiti, iki ni igiti, murabibona. Imana tujye neza, Imana turengere. Iki gikapu rero. Reka nkigereranye n'umuntu. Imana tujye neza. Iki kiziriko, iki giti kigereranye n'inkomangiro, ishimangiro. Noneho nkabona iki gikapu rero, ntabwo iki kiziriko niba kireshya na metero, iki gikapu nkigereranye n'umuntu. Uko Imana yabinyerekaga, uyu muntu ntabwo yatera intambwe hasumba aho iki kiziriko kireshya, ntabwo yagera areshya atandukanye n'iki kiziriko. Mbese aho ikiziriko kigarukira ni naho abashe kugarukira. Bitewe n'iki? Kuko hari ikiziriko. Imana tujye neza. Hari ikiziriko cyaboshye abantu. Nabonaga abantu bafite ikiziriko, nabonaga abantu bafite ibiziriko, hari iminyururu ibaboshye, hari iminyururu ibaboshye. Imana tujye neza, Imana turengere. Nabonaga hari abakobwa baboshye. Imana turengere. Imana ikavugana nabo, ikavugana nabo, ariko basenga bakabona yaginduka. Nta kindi, ni ukubera ikiziriko kibaboshye. Nkabona abasore benshi bafite ikiziriko, nkabona abagore benshi, nkabona abagabo benshi, ikiziriko kirababoshye. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabara. Somera ijambo ry'Uwiteka Imana, Yeremiya 40, ibice 40, umurongo wa 4. Imana tujye neza, Imana twite, Imana turengere, Imana turwanirire. Bene boze kontare boze konse kontare. Mana, ndakumva zapi kontrere bo, ndakumva Mwami, ndakumva Mwami Imana. Somera, somera reda boze kontare. Yeremiya 40, umurongo wa 4, zere boze kontrere. Somera. Yeremiya ibice 40, umurongo wa 4, haranditse ngo: "Noneho rero uyu munsi ndagukuraho, uyu munsi ndakubohora ngukureho iminyururu." Noneho rero uyu munsi none, aleluya, uyu munsi none, wowe wizeye ijambo ry'Uwiteka Imana, Ndakubohora. none uyu munsi none ndakubohora. Ngukureho iminyururu iri ku maboko yawe. Ndakuvana iminyururu iri ku maboko yawe. Yego. Ehe. Nushaka ko tujyana i Babuloni, uze tugende. Imana tujye neza, Imana iguhe umugisha. Kira. None none umunsi rero. None ndakubohora, none uyu munsi none ndakubohora. Nagiye kubona ubwo abantu, haleluya, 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 pege vede kose kotererebo. Uyu munsi none ndakubohora, zere boze kotererebo. Uyu munsi none ndakubohora. Uyu munsi none hari Imana kukubohora. Uyu munsi none hari Imana kukurengera, hari Imana kukuvanaho igisuzuguriro, rede vose kotererebo. Hari Imana kukubohora, hari Imana kukubohora, hari Imana kukubohora, zevoze kotebo. Imana ikubone ku mateka mabi, Imana ikubone kuri karande, Imana ikubone ku gisuzuguriro, Imana ikubohore kuri izo ngoyi zikuboshye kandi utazaho zaturutse. Nagiye kubona mbona umuriro w'Imana umanutse uva mu ijuru. Imana tujye neza, Imana turengere. Nagiye kubona, ariko nabonaga icyo kiziriko kiboshye mu byatsi bita umucaca. Nuko agenda nifashishije iki ngiki ikiziriko cy'umucaca. Umucaca batawuzi ni urwiri ruba rwarakuze cyane. Ariko nagiye kubona mbona umuriro umanutse uva mu ijuru. Imana tujye neza, Imana turengere, utwika cya kiziriko. Umaze gutwika cya kiziriko, nkabona abantu bari kubohoka, nkabona abantu bari kubohoka. Ndabwirwa ngo uyu munsi none ndakubohora, nkuvane iminyururu ku maboko yawe, reboze koterebo. Nibwo nagiye kubona, mbere nabonaga, ariko mbere nari nabonye abantu bamwe na bamwe bagenda bifubitse gutya, reboze kontrebo. Ubwo bagendaga bifubitse gutya, Imana tujye neza, nkabaze ngo: "Mbese Mana yanjye, kuki abantu bagenda bifubitse?" Imana tujye neza, Imana turengere. Kandi nkabona izuba riva, kandi nkabona abahise bagenda bahinda umushyitsi. Ndabwirwa ngo ni ukubera ibigeragezo bitinze ku bantu, kandi ibyo bigeragezo benshi byabambuye ijambo. Wari uzi ko ikigeragezo kikwambura ijambo? Ikigeragezo kikwambura ijambo, ukagenda wunamye aho wagenda guhagaze. Ikigeragezo kijya cyambura umuntu ijambo. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabare. Haleluya, haleluya, Imana tujye neza. Ariko Imana tujye neza, Imana turengere, ngo uyu munsi none ndakubohora nkuvane iminyururu. Imana tujye neza, Imana turengere. Imana yambwiye ngo ije kujya neza abantu bayo, kaje kubura abantu bayo, reboze konse koterebo. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana itwiteho, Imana tujye neza, Imana turwanirire, Imana ibane natwe, zepe konse kota reboze koterebo. Imana tujye neza, Imana nyiringabo itujye neza kandi dukomeze, redevoze koterebo. Ngo kuki abantu bikoreza abandi iminyururu, bitkoreza abandi imitwaro, kandi nabo batabasha kwikorera? Imana tujye neza. Nabonaga abantu bikora imitwaro, nabonaga abantu bikora imitwaro, nabonaga abantu bikora imitwaro, iyo mitwaro bakayigendana, iyo mitwaro bakayigendana. Uwo mutwaro waba uburwayi, umutwaro waba ubushomeri, umutwaro waba inzara, umutwaro waba urugo rwakunaniye, ariko Uwiteka Nyiringabo agiye kugukuraho uwo mutwaro. Imana tujye neza. Niko Uwiteka yantumye kukubwira, uko Uwiteka yantumye kukubwira. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana mu ijuru ibane natwe, reboze kotere. Koterebo zekose kotebo. Nagiye kubona nanone mbona ikindi, nabwo nagiye kubona uyu ni umutaka reboze koterebo. Nagiye kubona Imana kimwe cyane, ubwo nabo Imana yampaga ubu butumwa, nibwo nagiye kubona noneho Imana tujye neza, Imana mwijuru ibane natwe. Nagiye kubona nkabona abantu baritwikire gutya reboze koterebo. Nagiye kubona nkabona abantu reboze ko nabonaga abantu bagenda, bamwe bakazamuka, abandi bakamanuka reboze koterebo. Benshi bagenda, hari ibitonyanga biri kubagwaho, hari ibitonyanga biri kubagwaho reboze koterebo. Ndabwi kandi nkareba nkabona ni ku zuba, nkabona ni ku zuba, nkabona ni ku zuba. Ijwi rirambwira ngo abantu benshi bari kugenda banyagirwa, bari kugenda banyagirwa, ngo kandi imvura iri kubanyagira ntabwo ari nk'iyasanzwe abantu babona, ahubwo ngo ni imvura y'ibigeragezo, ni imvura y'ibigeragezo bikoreye. Ariko nagiye kubona mbona umuntu abahereje umutaka. Ndabwirwa ngo hari abantu Imana ije kugamisha, hari abantu Imana irengeye, hari abantu Imana irengeye reboze kotebo. Ndabwirwa ngo hari abantu Imana irengeye, hari abantu Imana irengeye reboze kotebo. Kandi iyo mvura yanyagiraga abantu, ubwo yanyagiraga abantu kandi ikabanyagira izuba riva, ndabwirwa ngo ntabwo ari imvura iyi ngiyi dusanzwe tubona. Ndabwirwa ngo ni imvura y'ibigeragezo, ni imvura y'ibibazo. Imana irambwira ngo haleluya, haleluya, kubwo gutsenga kw'abantu hari abantu Imana ije kugamisha, hari abantu Imana irengeye, hari abantu Imana itabaye, hari abantu Imana igiye neza, hari abantu Imana ishyigikiye, hari abantu Imana irwaniriye, hari abantu Imana itabaye rebose koterebo. Najyaga kubona nkabona bari guhabwa uburinzi, bahabwa imitaka. Ndabwirwa ngo reboze koterebo, abantu benshi igihe mumaze kuri umusozi kirahagije reboze koterebo zekota redeboze koterebo sekoterebo sharwezi konterebo menibo sharwezi bo relebote kwe zegajegetikemasi. Uwiteka Nyiringabo ariko mbwira ngo aje kujya neza abantu be, aje kurengera abantu be, kandi arwanira abantu be, atabaye abantu be, agiye neza abantu be, arigaragaje, atabaye abantu be, aratabaye reboze konsekoterebo zekonsekote. Nagiye kubona zererebo pe zekonsekotebo. Nagiye kubona mbona aho harimo umuntu umumama urwaye cyane mu nda mu buryo bukomeye cyane, ariko izina rye sinabashije kurimenya. Ndangije ijwi ryambwira ngo haleluya, wona ni umutwaro amaranye igihe, ngo ari kuwiteka azanywe no kumubohora. Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe, Imana igira neza, Imana ikiranuka. Nagiye kubona nanone mbona abandi bantu hari umutwaro bagendanye, Satani yateje abantu igisa na divorce kandi bataratandukana. Kubona ukabona umuntu yenda abantu barakundana, ni umugore n'umugabo, ari kumwe, agiye ahantu, yenda agiye Burayi cyangwa agiye muri Amerika, noneho akavuga ngo mugenzi wanjye nawe azaza. Amaze kugerayo, nyuma tujye neza, abura ibyangombwa, kugaruka biranga, yewe n'uri muri Afurika kugira ngo amusangeyo ibyo ngibyo nabyo biranga. Mbese babaye nk'abatandukanye kandi bakundana, nta cyabatandukanyije, nta kindi cyabiteye, uwo nawo ni umutwaro. Ariko Imana yambwiye ngo ije gukuraho abantu umutwaro baremerera, ica inzira. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwane, Imana dutabare reboze kontrebo. Nagiye kubona mbona abantu benshi, harimo abantu bagiye bikoreye umutwaro w'igisuzuguriro, umutwaro w'igisuzuguriro w'urubwa w'amagambo, mbese w'uko abantu bagusebeje, mbese bakagusebya, bakakuvuga ibyo bashatse, noneho ukajya ugenda umeze nk'uwishahisha bitewe n'urubwa abantu bakwambise. Ariko Imana yambwiye ngo uyu munsi none irakurengeye, ije kukurwanira kandi iragutabaye, irakuvuganiye. Imana tujye neza, ngo nkunda bankunda kandi abashaka intege n'umwete bazambona reboze koterebo. Nagiye kubona mbona abantu bari gutakira Uwiteka Imana, bataka ngo Mana, Mana ndengera, Mana ndengera. None ubwo nkabona abantu, uko nabonaga abantu bikoreye imitwaro, none imitwaro ikabaremerera, imitwaro ikabavuna, imitwaro ikabavuna. Uko mbese iki gikapu kimeze, nabonaga bagenda kubw'ibibazo barasa nk'abahetamije ibibazo byarabetamishije imigongo. Noneho Imana yo mu ijuru irambwira ngo ije kurengera abantu bayo, ije kurwanira abantu bayo, kandi ije kugira neza abantu bayo reboze kontrebo, kandi ije gutabara abantu bayo. Ubwo bagendaga ibyo ngibyo byarabahetamishije, nagiye kubona mbona imbaraga z'Imana zibakozeho, kuko nta hantu hari Imana itakuvana, nta n'ahantu heza Imana mu ijuru itakugeza rebose kontrebo. Imana yambwira ngo ije kuvana abantu bayo imitwaro. Imana tujye neza, Imana turengere, Imana turwanire, Imana dutabare reboze kontrebo. Ngiye kubona nabwo, nagiye kubona nanone mbona. Nagiye kubona mbona ababyeyi bari gusenga, mbona umubyeyi ari gusenga. Imana tugiye neza, afite abana bamunaniye, Imana yamuhaye abana bazima, ariko Satani araza abateza uburara, bari kumwe ibiyobyabwenge, mbese baramunaniye. Noneho ageze aho avuga ngo: "Mana, ni ikihe cyaha naba narakoze basi ngo nyihane, nanjye ngire neza, umpe umugisha?" Imana tugiye neza, Imana ibane natwe. Ariko Imana tugiye neza, ijwi ry'Uwiteka Imana rirambwira ngo: "Haleluya, haleluya, Imana izakurengera, izakurwanirira. Wowe waravuze biranga, warasenze biranga, ariko Uwiteka agiye kukugira neza." Kuko ijambo ry'Uwiteka Imana muri Matayo 15:13 rirambwira ngo: "Igiti cyose Data adateye kizarandurwa." Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya, kizarandurwa. Imana irandure, irandure, irandure ako kaga. Imana tugiye neza. Nibwo nagiye kubona reda boze kotarabo, Imana igiye kunyereka, inyeretse reboze kotebo, mbona umumama reboze kotebo afite ikibazo, reboze kotebo afite abana batatu, kandi abana batatu yababyaye ku bagabo batandukanye. Imana tugiye neza. Ariko nyuma arakizwa, amaze gukizwa Imana imusezeranye ubukwe, ari kuvuga ngo: "Mbese Mana yanjye, ko nduze nshaje, ngeze igihe cya ménopause, mbese Mana uzampa urugo ntakibashije kurukorera?" Imana mu ijuru irambwira ngo ninkubwire ngo icyavuye mu kanwa kayo k'Uwiteka ije kugikurikirana, kandi izangwe n'ijambo yavuze. Imana mu ijuru ihabwe icyubahiro, Imana mu ijuru ishimwe cyane, Imana mu ijuru turengere, Imana mu ijuru turwanire. Rebo te rebo ze konseko trebo. Imana igiye kunyereka, ngiye kubona mbona Imana inyeretse umumama ari kubazwa n'umwana we. Yabyaye umwana avuka ameze neza, ariko akimara kugera mu mezi angahe umwana asa nk'aho abaye akadebiri, mbese agira ubumuga. Imana tujye neza, ahora arira cyane, ahora arira, ahora ababaye. Ariko Uwiteka Nyiringabo arambwe ngo uwo nawe ni umutwaro, aje kuwugukiza. Neboze kontebu, Imana inyeretse reboze kotebu, harimo reboze kotebu umuntu afite akazi, afite akazi, afite akazi, afite akazi, afite akazi, ariko ako kazi akora mbese abakozi bagenzi be baramuhagurukiye, Satani abinjiramo, baramuharabika, baramuharabika. None imigambi, inama zirakorwa buri munsi, bagambiriye kuba bamwirukanisha, ndetse nawe wabonye ibimenyetso. Ariko Uwiteka Imana irambwe ngo: "Haleluya, haleluya, haleluya, Uwiteka arakurengeye kandi akurwaniriye. Uwiteka kuvanyeho uwo mutwaro umaranye igihe kinini cyane." Reboze konsekwatebo, Uwiteka Nyiringabo arambwira ngo aje kurengera abantu be, aje kurwanira abantu be. Ndeboze kote, Uwiteka anyeretse wowe ufite ikibazo cya divorce, urubanza rwa divorce, ni Uwiteka Nyiringabo aje kukujya neza kandi aje kukurengera, abanye nawe. Redebo tafoze konsekotrebo, Imana igiye kunyereka, inyereka uyu muntu afite ikibazo cy'uburwayi bwa diyabeti. Redevoze kontareboze kontrebo perenevoze konsekotrebo nenevoze kontrebo, Uwiteka Nyiringabo zelebo pe nerebo zekote arambwe ngo arasinye, arambwe ngo arasinye. Redebo arambwe ngo arasinye, redebo arambwe ngo arasinye, kandi asinywe, asinye kukurengera. Redebo zekoterebo, Uwiteka azanywe no gushyira mu mahoro. Perebo, Uwiteka avanye igisuzuguriro. Redebo zekote, Uwiteka ngirira abana amateka. Redevo zekote, Uwiteka araje zekose kotebo, Uwiteka arengera abantu be. Redebo, Uwiteka arahagurutse zeko kandi arwanira abantu be. Redebo zekonterebo, Uwiteka araje kandi aratambutse. Redebo zekoterebo, amahanga yose azabimenya. Rebo zekoterebo zekonsekoterebo, Uwiteka araje, ntabwo aterewe. Zerebo kandi ahinduye amateka kuri benshi. Nzerebo kandi asoreje benshi amasezerano. Hey, rerebo zekotebo, Uwiteka aramwe ngo akuvanye abantu imitwaro, avanye abantu imitwaro, avanye abantu imitwaro, avanye abantu imitwaro, avanye abantu imitwaro ibaremerera, kandi agire neza abantu be. Rebo zekotebo, ni Imana yo mu ijuru ivuganye na hamwe. Amen. Tugiye gusenga. Mbere ko nsenga, reka umukozi w'Imana ansomere yo Matayo 15, umurongo wa 13, niwo ngiye gusengeramo. Imana tugiye neza. Matayo 15:13. Matayo 15:13. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Matayo 15 umurongo wa 13. 13 haranditse ngo: arabasubiza ati: "Igiti cyose Data wo mu ijuru adateye kizarandurwa." Amen. Subiramo. Arabasubiza ati: Uwo ni Yesu. Arabasubiza ati: Igiti cyose Igiti cyose rebo Data wo mu ijuru Data wo mu ijuru we, ndakumva. adateye Ndakumva, Mana we. arandurwa. Ndakumva, Nyiringabo we, ndakumva, Elishadayi we. Igiti cyose ngo arababwira ngo igiti cyose Data adateye kizarandurwa. Iyo mitwaro n'igiti kitatewe n'Uwiteka, icyo gisuzuguriro, izo ndwara, ayo madene, ibyo bibazo ni igiti kitatewe n'Uwiteka. Yeee bevoze kote. Arababwira ngo igiti cyose Data wo mu ijuru adateye kizarandurwa. Ndabona hari ibintu Imana iranduye, ndabona hari ibintu Imana iranduye, ndabona hari igisuzuguro Imana iranduye, ndabona hari indwara Imana iranduye, ndabona hari amadeni Imana iranduye, ndabona hari amagambo Imana iranduye, ndabona hari uruvugo Imana iranduye, ndabona hari indwara Imana iranduye. Ye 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 ye! Kwizera kurarema, kwizera kurategeka. Ndabona hari ibintu Imana iranduye, ndabona hari ibintu Imana iranduye, ndabona hari ibintu bibi byakubayeho, ndabona hari mutwaro niwo wuzi uwo mutwaro uwo ari wose. Ndabona hari umutwaro Imana ikuvanyeho, ndabona hari imitwaro Imana iranduye, ndabona Imana hari ibintu iranduye, hari ibintu Imana iranduye. Iranduye indwara, iranduye igisuzuguro, iranduye. Hari ibintu Imana iranduye, hari ibintu Imana iranduye, hari ibintu Imana iranduye, hari ibintu Imana iranduye. Reka zisenge, senge, senge. Nimero za telefone. Nimero za telefoni ni 0786946482. Ndazisubiramo: 0786946482. Amazina ni Ndibyare Celestine. Imana tugeneze, kandi muzazibona no muri screen. Imana tugeneze, Imana mwijibane natwe. Reka nsenge, reka mpamagare Imana, kuko ndumva hari igiti Imana iranduye, ndumva ari ibintu Imana iranduye, ndumva ari ibintu Imana iranduye, ndumva ari ibintu Imana iranduye. Igiti cyose Data mu ijuru adateye kizarandurwa, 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 kizarandurwa. Mana Nyiringabo, Imana nziza, imagereza, Imana amahoro, imageneza, Imana murengezi, imatangaje, imatabara, Imana mva gusenga, imageneza, imacyanuka, imagereza, Imana ikiza, Imana murengezi, imageneza, Imana ihambaye, Imana murengezi, imageneza, Imana ikiranuka, Imana murengezi, imageneza, Imana ikiza. Yewe Iteka, Imana nziza, imageneza, Imana amahoro, uri urera, urera Mwami Imana, ugeneza, urakiranuka, urakiza. Izina ryo Mesiya mwiza nushyirwe hejuru. Ndakuneze, ndakubashye, uri Imana nziza, imajya neza, uri Imana yera. Ndarandura izi ndwara, ndarandura amadeni, ndarandura igisuzuguriro. Mana yera, aba bantu wagendanaga imitwaro, uyu muntu agendanaga imitwaro, uyu muntu ufite umutwaro wa umutinzeho, uyu mutwaro umutinzeho kandi atazi uburyo wamujeho. Mana nziza, nurandure, umuvaneho, randura umutwaro, muvaneho umutwaro, mujye neza Mwami. Randura iki giti cy'abademoni, iki giti cy'uburwayi, iki giti cy'igisuzuguro, iki giti cy'uruvugo, iki giti, Mwami Mana yera, iki giti cyo kuhora bengwa. Ari uyu mukobwa ararambagizwa, ariko igihe cyose ubukwe bwamenyekanye burapfa, amaze kupfusha gatatu. Icyo ni igiti kibi. Data, ushima ko kiranduye. Witeka, imajya neza, Imana amahoro, imajya neza, imakiranuka, murengezi wanjye, Imana nziza, imajya neza, imasha byose. Uyu muntu, Mwami, abana n'uburwayi, igihe cyose ahora ari ku buriri. Mana yera, randuye iki giti cy'uburwayi, randuye iki giti cy'uburwayi. Mana, uyu muntu ufite ikibazo cy'ibibyimba mu nda, randura, Mwami. Uyu muntu, Mwami, randura diyabeti. Uyu Mwami, uyu musaza, Mwami Mana yera, afite ikibazo cya diyabeti, nurandure, numukoreho, nurandure, umukoreho, randura, umukoreho, randura uburwayi, randura igisuzuguriro mu izina rya Yesu Kristo. Mana yera, Data, mu izina rya Yesu Kristo, uyu muntu, Mwami, afite ikibazo cy'umuvuduko. Uyu mubyeyi, Mwami Mana, uyu mumama afite ikibazo cy'umuvuduko, nurandure, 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 nurandure mu izina rya Yesu Kristo. Mana yera, Data, mu izina rya Yesu Kristo, uyu muntu afite ikibazo cy'ikibyimba mu mutwe, baramubwiye ngo niba kibaze yapfa, yumva ko agiye kwipfira. Mana, nurandure, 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 randura, randura mu izina rya Yesu Kristo. Uyu muntu ufite ikibazo cy'uburwayi bw'impyiko, randura mu izina rya Yesu Kristo. Utanga ubuzima, urema ubuzima. Mana yera, imageneza, imakiyanuka, imageneza, imarikiza, ngushimiye ko ubikoze, ngushimiye ko utabaye, ngushimiye ko uhinduye amateka, ngushimiye ko wigaragaje, abantu benshi, Mana, babonye ineza yawe. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo mbisabye, amen. Amen. Imana y'amahoro iguhe umugisha.